iyi nama iteganyijwe mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka bamwe mu banyabugeni n'ubukorikori bujyanye n'umuco gakondo mu rwanda no, ni ukuvuga abakora n'abacuruza imitako ishushanyije ibibumbano ibikozwe mu buryo bwo kubaha ndetse n'ibindi bavuga ko bishimiye cyane kuba inama izabera mu rwanda kandi ko nabo bayiteguye ku buryo buhagije nubwo hari imbogamizi bagiye bahura nazo biturutse ku cyorezo cya covid cumi n'icyenda iyi ni inama tumaze igiye twitegura cyane ko kovid yabanje gusa nkiyihagarika ntekereza ko byatumye tubona n'igihe gihagije cyo kwitegura harimo imbogamizi kovide yazanye mu buryo twabonagaho amarangi bigenda bihinduka biragorana twiteguye kugaragaza u rwanda ku ruhando mpuzamahanga biciye mu mitako nyarwanda inama tumara kumenya ko izaba tukamenya ko izaba irimo ibihugu byinshi ibihugu bikoresha icyongereza ni ibihugu byinshi cyane abantu baza gutegura inama aba ari benshi cyane twahise tumva ko

ngo natekereje ngi kugashyiraho amasaro biramutungura kandi bikamutangaza aba bakomeza bavuga ko inama bayitezeho umusaruro ufatika kandi ko bazaba babonye umwanya mwiza wo kugaragaza isura y'u rwanda mu banyamahanga kuko ibihangano byabo busanzwe babikora bashingiye ku butumwa bashaka gutambutsa bityo rero akazaba ari umwanya mwiza kuri bo wo gusobanurira abanyamahanga umuco nyarwanda twizere ko tuzabona abakiriya kuko abanyamahanga bazaza bakeneye kureba ibyacu by'u rwanda kwitera ko byanze bikunze bazatugurira n'uburyo bazajyana iwabo buri gihangano kiba gifite umwihariko wacyo n'igisobanuro cyacyo ahangaha mfite mu ndeba mfite itaburo ntoya ariko ifite igisobanuro kinini cyane uyu munsi turi mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri mirongo icyenda na kane ahangaha iki ni igishushanyo kigaragaza ubutwari mu bigendanye n'ubwuzuzanye yaba ubwuzuzanye mu muryango yaba ubwuzuzanye mu kazi mu bigo bya leta n'umuryango nyarwanda muri rusange hagaragaramo ubwuzuzanye niyo mpamvu uribuze kubona nk'intagara hariya amacumu cumi na rimwe iriya ntagara itatsemo hariya iragaragaza ubwuzuzanye umuyobozi uhagarariye urugaga rw'abanyabugeni mu rwanda kabakera jean Vianney ashimangira ko iyi nama ari amahirwe akomeye kuri bo nk'abacuruzi ashima kuba leta y'u rwanda yarahaye agaciro umwuga wabo nka kimwe mu bizamura ubukungu bw'igihugu kuko byatumye abantu benshi babiyoboka nk'akazi ubu bikaba bitunze umubare munini w'abanyarwanda kurishima cyane kuko ubu leta y'u rwanda yabonye ko umwuga wacu w'ubugeni n'ubukorikori ari bimwe mu bishobora kuzamura ubukungu bw'igihugu bagenzi banjye bo duhuje umwuga nabibutsaga ko mbere na mbere tugomba gukunda umwuga wacu kuko twese ntabwo twakora ibintu bimwe uyiziho imana wese ntarebe ukuntu yakongera ayiteho ayigaragaze kuko amahirwe ariho aragenda aza adusekera kandi ntabwo ariyo azadushaka nitwe tugomba kuyashaka kugeza ubu haba abanyabugeni n'ubukorikori bavuga ko bamaze gusatira umubare w'ibihumbi bine mu gihugu hose Ariko ko bakomeje kwaguka, guka idan dukkan da rwanda, kigali